Nongere mbahe ikaze mwese mukomeje gukurikira KTV Skills kuri ya channel yanyu mumenyeraho ibintu bishya bigiye bitandukanye. Muri aka kanya rero nje gukura igihu ku maso ku bantu bari kwibaza: ese koko inka yabyara umuntu? Yego nibyo, umuntu atwitira amezi 9 ndetse n'inka igatwitira amezi 9. Ese koko byaba byashoboka ko inka yakibaruka umwana w'umuntu? Ye, amakuru mwakomeje kubona, yego nibyo, hari inka yigeze kwibaruka formule imeze nk'akagurube muri Gicumbi, ariko se yakibaruka umuntu? Amakuru nk'aya usanga akenshi aba ari ibihuha biri gukwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga, dore ko ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsibo cyangwa se muri Ngarama, aho iyi nkuru ivugwa ko ariho yabereye, butari bwagira ikintu na kimwe bubitangazaho, bivuze ko aya makuru atari yo koko bya nyabyo, nta byabaye mu gihe ubuyobozi butari bwabyemeza. Mukore subscribe, muvivure ku nzogera, uko amakuru atugeraho turayabagezaho.